Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye? Bavuga ibiki? Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Nta iwacu, nta muntu wigeze yiyahura. Iwanyu bariyahuye se? Dore mbese yakavurumura kumanyo. Twagana ngo nkurase mu kibuno wa mbwa we. Niko ntabwo kikunanguye. Mayi nka dawe arapfuye, izina ry'Imana. Zuka, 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 zuka! Iriya mbwa ntabwo ya igegera by'ubu byabaye nyabwo. Niko yewe muko baba data we, uri gutera, uri muzima. Ihangane, ihangane, sa nk'uwegukaho gakeya. Baba data tawe kuremeye yoroshye. Shakira nana uyu yirebye isi irahinduka by'ukuri, agahinda ndabomba, yeah. Uraseka kugeze ejo, ugize Imana bingo comedy, reba wumve wishime. Oh. Siko bimeze bite? Uri gusinzirira hano mu ishyamba, uri gusinzirira hano mu ishyamba, bimeze bite? Yewe. Ni byiza. Haguruka umbwire amakuru yawe. Haguruka umbwire amakuru yawe y'ahantu usigaye ubu. Hahise. Umuntu muzima yifata ave mu rugo atana. Icara neza uruhuka. Umusore, urakoze rwose pe, uranaba. Kare kubaho se ko ari ugutabarana, ariko ndavunikiye. Numvaga ngiye gupfa neza rwose, mana ubu. Yarakunagwe, njye nabonaga izosi yarikaseho. Ubu aragaruka. Iki? Ubu aragaruka. Agaruka uriya, agaruka. Reba hano, iyi nguma urayibonye? Ntago wayibona. Iyi ngiyi igenda mu makerisi zeru. Akigaruka mara ni uguhita nyasobanya. Kuva nageze aha ngaha wowe utagira ikibazo, utuze wicare rwose, ube nk'uwo wibereye mu ijuru. Si ubundi uriya musore mupfiki? Ntabwo muzi se, namubonye uko mbonye ikintu kiza kikanyura, mana. Kikakuyora. Urebe neza mu bintu byawe ko nta kintu yangijemo. Araje kuyora nta kintu mupfuye. Asa mfata mu ijosi, araniga, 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 araniga mpaka. Uzi ko yari afite n'icyuma, mbonye yari yakigushyizeho. Buri ugize Imana nkuko nzi igihe urangira ibintu byo gutabara, ndabizi. Ubonye ukuntu uzi urushyi muteye. Urakoze pe. Ubu ngubu ari guhumeka nk'umuserebanya. Baba tata we, ukora se ewe bakurita ndese? Shakira. Yewe gashakira, gira umutwe dufaranga nigendera. Ariko se wiriwe? Kuva mu gitondo kutari wagera mu rugo, wiriwe? Nari ndimo gutwitemberera gutya gusa. Gutembera ukaza ukigwa wiciye mu ishyamba uri gusinziriramo? Mbese nimba ndi umukozi w'iwanyu bishatse kuvuga yuko muzajya muntegeka uko mwiboneye? Ubwo uzi ibyo umusaza wasize arambwira? Ibiki se? Ibya wa mukobwa wateye inda, ugenda wandaritse uwo murizo wawe, aho ugeze hose utera inda, utera inda. Njyewe? None atangiye kuvuga ngo mutunge. Njyewe ntera inda? Wowe utera inda, ka gakobwa wateye inda urakayoberwa. Ariko wewe turaza kubona amatirize gutunga umukobwa wateye inda, urumva ibyo byavamo? Njyewe se arega njyewe? Ninde wayimuteye? Ndabizi se? Ntabwo ari wowe. Inde se ahubwo? Umukobwa nateye inda? Nzozi ntabwo ariwe wamuteye inda. Ayiwe. Ngayiwe. Mana we. Tugende, we uraza kubinsu urabisobanura neza. Yewe umusaza, nta kuntu oya ari kutancika. Amatirize kugutungira Ari umugore. hehe? Ari hehe? Gira umutwe udufaranga nigendere. Amafaranga ameze ate se? Amafaranga ameze ate? Ko shaje, reka kwirengagiza. Gira nawe uri umuntu mukuru, gira. Iki? Iki? Ntabwo nkutabaye se? Nese urakoze nyine, nagushimiye. Ndakoze nyine, ngaho mpemba. Nizere ko udakomeje pe. Iki? Nizere ko udakomeje. Nakomeje iki? Muhe amafaranga. Ubwire umubare wayo, 200,000. By'iki? Shyiraho nayo gukata, nimba ari kuri phone bakata. Byinshi. 250. Ninjye uri kwimyoza se? Ngenda gutabaye none utangiye kunyimyoza. Meza 200,000 Nta hano. mafaranga mfite. Iki? Nta mafaranga mfite. Shaka icyo umpemba rero. Nese mbigenze gute? Shaka icyo umpemba. Njye ntabwo nkoreye ubusa. Nese ngire nte? Ubusa ikiraka naringiyeho ko nakerewe, uri kubona ndaburara. Uri kujya he? Cara hano. Meza amafaranga yanjye. Titwaza ngo Basi, ni uko uri umukobwa. Urabizi se, njye phone yanjye arayijyanye. Wowe ibyo Nese byatere. ndabigenza gute? Urama iyo Ufite myenda telefone nyine njye yayijyanye. urama iyo myenda njye kuyigurisha. Ngaho reba ahantu hose nambara ko hari umuntu afite urimo ufite umuhu. Byose urabikuramo. Ngaho kura mu ryanjye. Bikuremo n'ibyo. Ndetse ngenda akorera ubusa. Ugomba kumpa 200,000. Nabonye uri Basi n'umu bipe mu bipe numve ko basi yayiduha. Nese ko yayijyanye nabigenza gute? Ngo nkutize. Amayinite. Kuki ushakira abazima mu bapfuye? Uri kubona mfite telefone. Yewe. Umusaza papa amatire kugutungira umugore. Ariko Utera se inda njyewe ngende mutunga. Njyewe si. None ninde wamuteye inda? Ariko se Jado, ko nabaye iwanyu nkora iyo igihe kinini, ninde wari wambonana byibura njyewe nawe duhagararanye? Amakuru avugwa ko ariwe wateye inda Nzozi. Ntabwo ari wowe wayimuteye. Amakuru yose ko nyafite. None papa yasheze ngo ngomba kumutunga byanze bikunze. Nese uzamutunga ni weho wayimuteye? Urambaza iby'uriya musaza. Weho tugende mu rugo, ibyo kuza kwigusinzire hano mu ishyamba reka reka. Kujya iwanyu nanone ntabirimo. N'ubundi njyewe navuze nti reka nze hano, n'ubundi hano hepfo ni njyewe uharagira. Kuragira rero hano hepfo bivuze yuko kuba nicaye hano ndimo gucungugura irwanyu, sibyo? Aho wari uri gusinzira se, buriya inka zagiye kona ntago zonye, ntago zakoze ibyo zikora. Njyewe nasinziye. Nsanze uri mu biki? Nsanze utari kuvuna izosi. Ayiwe. Oya ariko tugende, weho urambe ujye kubinsobanurira. Ariko wambabariye ukandeka koko ibi iwanyu ntabwo ndasubirayo none. Wenda nzajyayo, nako ndajyayo n'ubundi ku mugoroba, ntese undi hari aho ndarara. Nta kibazo, reka Tugende ubisobanurire umusaza. Ibiki? Uzi Ndasobanurira uburakari umusaza afite. ibiki nyine? Ariko matira kugutungira umugore njyewe wateye inda. Ariko arinda kugwatira kuntungira njyewe mfite umugore. Urumva bye njyewe Jado ngutungire, ariko yaba ari n'agafuzi. Tugende mu rugo ubisobanure. Sha urashyira urataha. Bagiye, gira gira gira. Gira umpereze baba we. Ese mvuga iki kugira ngo unyumve? Iki? Mvuga iki kugira ngo unyumve? Uvuga ibijyanye n'amafaranga. Kujya ubwo ndakumva. Nese uyobewe ko kera ubuntu bwabagaho? Ariko ko ari uko nsanze bagutweteye gwakajwiga. Nkavuga ati nayo ni amafaranga, reka nyaramire nyashyigage mu yandi nyakorere. Nkagutabara, n'ubundi wagize ngo nari kugutabara. Reka reka. Nese mbigenze gute? Mbigenze gute ko nta mafaranga mfite? Reba uko ubigenzemo amafaranga yawe. Reba uko ubigenza. Cyane ayo pe. Nayo. Uri kuvuga ngo? Ni amafaranga mfite. Bivuga mu cyongereza nibwo ndabyumva. Gutyo ntabwo ndi kubyumva, bivuga mu cyongereza. Urajyayo utamaye amafaranga yawe. Ariko bari banyicishije icyuma, none nawe ushaka kunyicisha amagambo. Ariko we mukobwa, nkubaze. Iki? Ikintu bita igihe uzi icyo ari cyo? Igihe. Kwanza uzahembwa n'Imana, ndabizi ko igihe kibaho kandi natwe tugita ahandi turi gutabara abandi. Sinzi impamvu rero wanyishyuza ngo nuko ntabaye. Niba mutabaye se mutabare. Nese wowe utewe? Ngende inkera gutabara. Iyo utewe wowe urishyuza. Ndategwa se njyewe. Njye ndihagije we, niyo mpamvu nawe nkutabaye, urukumva? Mehereza rero. Kwanza nawe mfite. Kubera icyo utayafite, urayafite, urayama uko biragenda kose, ntabwo wava utayamara. Umva, njye nangwa rwose nta naho nagutaho. Ngo ahubwo uyu mukobwa arasetse ngo ntayo wampa. Ntayo. Ntawe data we, uri kuvuga. Vuga. N'ikibuno kimwe ntagikataho nkakigurisha. Ngaho bikora. Ariko ukayampa, ariko uri kujya he? Ariko ntabwo ko nta sura ufite. Hari ingware. Kandi mu kanya bari bakanize, none umva utugambo utangiye kwivugisha. Ariko ubu wowe ikintu cyose ukoze ukoze ukora bakora nuko ubishyura. None ushatse kuvuga ko nkoreye ubusa wa data we? Ntabwo ari kukubeshya, namaze no kuyabarira, ni 200 atavaho n'igikoroto. Cyangwa wakoze ko ntarabona pe. Indi ukora. Wewe. Ntakoze nyine, kandi umuntu yakoze arahemba cyese ikiriwa. None ngene. Hereza pesa pesa. Nkureke. Ureka nturi kujya. Ase ntabwo ubwo na soni ufite. Indi ugira isoni, ariko uri kubona ninereye. Nawe ushaka kunyica. Ntanakwica urebye nabi. Kwanza. Urajya hehe ariko? N'undi munsi utazongera Undi kunkora. munsi ariko icyo wagira. Uramenye. Ku manyoko. Uragiye utanyishyuye? Nta kibazo ariko sha. Ko kagenda gakaraga ubwo buno bumeze nk'ubusete bw'ikawa. Aho ubundi nagatabariraga iki kari agashenzi. Utagira ngo birarangiye. Hari aho tuzahurira umunsi umwe sha. Ujya si buno. Niduhura nzahita nkunyweza. Zacyaziro urahombye ariko uyu munsi ntari. Ituze. Ngo kumuramba warugera inzoga n'ijana yiwe. Ibyo byuma bishaje, amazafuriya, ibisuperi, udufuni. Bajya umwana njya kunyara ndi kumwe nshaka kwituma. Sha yungutse kandi gatekerezo, wajya kugurisha inkuru kwa wa musaza cya gishumba cye ko numvise kimfiteho ubugambo, kandi umunsi nta kintu nakoreye kamukureho ijana. Kubidakingura hari nko mangisha ibuye. Rugosha, niwe urimo gukomanga nkagira ngo ujye kwinjira urugi nta soni. Shakira, umeze uteze? Meze neza. Umeze neza? Ndi kubona utameze neza. Nubwo cyane ko ni bwa burangiye. Ese ubwoba gute se ntabwo usanzwe unzi kandi? Ehe, nyine hari igihe umuntu agira ubwoba bitewe n'impamvu. Ese iyo mpamvu imeze utiteye uteye? Kareka n'umugabo uciye hano. Komera muzeyi we. Komera cyane sha. Kiraraho umutaka. Muriho ni mwebwe. Ni twebwe turashima. Aba data we. Ngeze hano mana yanjye. Mufitiye inkuru ishyushye. Urabizi ko ngiye nkuzanira amakuru agezweho. Inkuru imaze itazasha. Abantu mugenzwe n'utugambo bari benshi cyane muri iyi minsi. Abantu mugenzwe n'utugambo bari benshi muri iyi minsi. Ni inkuru imaze iti. Inkuru zose. Niyo amashanyarazi. Niyo kugenda mu ndege. Niyo kugenda muri heze sha. Ni inkuru imaze iti. Ubu inkuru zose nakuzaniye. Ubu wahise unyita umunyamagambo. Oya, muri iyi minsi abantu nk'abanje ndamura nabo sha. Nyine mpora nabo ukumva utuntu tw'utugambo. Ako muze, niyo makuru naguhaye yose uhise unyita umunyamagambo. Sawa, nta kibazo kanigende. Uretse ntinareka nkubaze. Ntabwo ndamenye inkuru iyo ariyo ngaho. Iragurishwa yo, iragurishwa. Utampaye amafaranga nkaba nayikubwiye. None ni butike. Inkuru ibaye butike sha. Ariko amakuru nkuzanira urayazi. Urayayobewe agaciro aba afite. Sobanura numve sha, sobanura, sobanura numve. Niba utarama amafaranga, byihorere kanigende. Ariko dore niyo mpamvu ndi kuvuga ntugenzwe. Urama amafaranga cyangwa ntayo? Kuvuga mbyumva, cyangwa se umvire imbere hano cyane sha. Ubwo kangende, niba udashaka amakuru kangende. Ni amakuru agufitiye agaciro. Urama amafaranga cyangwa ntayo urama? Amafaranga si ikibuze ngo vuga twumve, vuga twumve. Ahubwo muzi ntwara ngo ndi kumva ni ukara. Wiraba hariya, haburi hara ntabwo wakureba. Mwana, ukuntu ibintu bigenze, nari ngeze hano hirya ndimo ntaha, nyuko mbamuye n'umuhungu, ntabwo nzi uwo ari we, ariko nyine yambaye ibintu mu maso, ikote, ntabwo namumenye, afite icyuma agiye kumbaga. Yari yashyigikiye hano, umuntu ahita aza arangiza arirukanka. Amaze kwiruka, nuko uwo muntu nabaye nawe ibi nankoreye nakasa anyatse 200,000 ndabibura, dutandukanye, ariko mbwira ko nazantega, ubu sinzi uko nzabigenza. Utambwira akagufashe no kungufa. Cyaho yanabye ingufu. Mbese nawe ubundi nta kibazo musanzwe mufitanye? Cyamani habe na kimwe. Wenda kumwe n'abantu bukema. Rahira ko nta kibazo mufitanye. Shana nese namenya yindi. Nese umuntu akaza akapfa kugufata. Uyaba muzi namenya ko hari icyo dufitanye, none ntawe nzi yamonye azaniganiganyoberwa uwari pode ya. Konzike nta nabirara bihabana. Sha nyine gusangiza indembe kumva ndushye kanje kuryama. Nakugize indembe. Yangize indembe. Nyine poli hangane nta kundi tugusabiba. Sa nta kibazo. Ariko se sinaretse uriya mukobwa ari sheri wa Pimu. Uriya mukobwa naherutse ari sheri wa Pimu, kandi mu gitondo nahuye na mushiki we. Mbese ubu ibi ndamenya ari ibiki? Mushiki we yari ari kurira ngaho imyenda mu ntoki. None se ubu ngubu ibibazo bibera mu rugo icyarimwe? Sha ntago mbizi, nzaba numva intandaro y'ibi bintu pe, yuko ibi bintu ntibisanzwe. Urareba njyewe imbere yawe ugomba gusobanura. Rero ayo magambo uri kuvuga nuko utari wamenye ibyo umushumba wawe yakoze. Umushumba yakuzikisha. Komeza witakume nubimenye. Ubugambo sibyo navuze, n'ubugambo bwanyu. Umushumba wanjye bengo kari inyangamugayo. Kuva nazi hano ubasha nkubwize n'ukuri. Niba teretse baba we. Ndetse nkubwire, niba teretse safari y'ibijumba arya uko bamuhaye. Niyo bari umukene n'inyama arya uko bamuhaye. Ngo nyine inyangamugayo mukozi. Hanyuma se muzehe iriya nda yateye uriya mukobwa w'abandi. Yamuteye inda y'impanga. Ngo shaho. Nimba aribyo byaje bikuzanye hano iwanjye. Ngo bano tumuka. Bano tumuka. Mutwo dufaranga ngende. Aho dufaranga so dufaranga iki? Ubwo umushumba wawe yateye umukobwa w'abandi inda, ukuntu bari kumuhiga inka zawe urasisa. Ndashamba nkubwize. Urabona birasanga inka zawe nkubwize kurisha. Umuhungu wakajya yasize amagambo. Nawe rero mwana kinkoro. Mbone rimwe surutu vire mbara cyangwa nurabona ndagukubita. Cyatse kuvuga ko n'amafaranga mama n'ubugambo meze gute. Manuka shagenda cyangwa nitsureba mu rugo. Inabyo uraje unambwira. Hasoni. Umuhungu wanjye ntimukamubekere. Ugiye gutyo wanjye. N'inyangamugayo arubaha ikintu cyose agikora neza, nta n'ikintu kimwe. Sara nantusukura. Sha umuntu abataze no gukora ku rutugu umukobwa ngo yateye ndayitenda hese. Ihute genda tumuka. Ugiye gutyo se muze? Shagenda manuka shagenda shagu ntege. Genda n'ubundi kari anitegera abantu bavuye gusenga banyihera amafaranga z'uburwo wewe. Guma mu rugo we gura bacuruza amagambo, uracuruza amagambo se ko bakirize to. Shitani kira kurimbura amenyo n'imanukire. Komeza genda jya mu byawe, genda jya mu byawe. Bose nibyo biba byarabazanye. Reba nabazafata n'inka zawe ku ngufa zirongora. Mbese nibyo bibagenza. Kandi reka nkubwize ukuri. Urabona barakubitirwa hano. Kunyanagariza umukozi wanjye ejo bundi uzabisondora mu rubanza. Umunsi yarongoye inka zawe. Ihute cocogoza amaseri wakimaze uko ngo uzibaye ugaruke sha. Yega Pimu. Sha uyu munsi nahuye n'abantu ni abantu b'ibibazo gusa bateye n'agahinda. Ngo bimeze biteze ibyo bibazo mu bantu bahuye nabo ngo bameze bate? Sha iturize ngire gutya mure na wa mushiki wawe Nzozi. Sha duhura umukobwa yikoreye igipfunyika cy'imyenda. None ngo ibyo urabimbwira ngo mbikoreye iki? Sha njye ntago nzi impamvu yuko nahuye nawe afite igipfunyika cy'imyenda arimo kurira. Umukobwa ndamubaza ati ubaye iki? Kireka da, ntiyambwira kuko yari afite amarira menshi. Sha gusa mbona ateye agahinda. Sha ibyo nta kintu biba bimbwira zimuri ngo nongeraho ikinyene, nimba byabaye byabaye. Nimba umugiriye impuhwe ugenda umurebe. Sha ahubwo se tutararenga ikindi cyane y'agahinda. Urukomanga n'indara, urukomanga komanga rwose abayizi hasa mukahuraho neza. Bingo sirahaye. None se utarambaza Bingo iyo myenda ndi kubona upfunyitse gutya ni bwoko ki bimeze gute byawe? Urimutse se ibite byawe bimeze bite? Ariko ye muko ufite ikibazo. Ino myenda ni iyanjye. Nje kureba Bingo, Bingo arahari. Bingo namwaraje kujya kuragira inka mu gifuru gataferege. Yagiye kuragira inka. Ese ntabwo araza. Waraza nyine araza, izuba rimaze kurenga zicyuye za manje yo manje no kuzijyana ku mazi zagiye kuntu zavuye ku gifuruguto kubera ko hari icyuzi gihari zijya ajya kuzishoreramo. Mwako uyu muko ibintu ntabwo ari gusa, aya marira ntabwo ari gusa. Reka nkubwira rero, sibyo, tambuka uze wanjye uze wicara noneho tuganire umbwire ikibazo ufite, ariko ibintu ntabwo ari gusa. Aya marira araganisha hera. Namara abandi babwiye inkuru n'abapinga njyaho n'abapinga namara basanga bya bintu ari byo, ariko ryaba ari ishyano gikoreye koma yaramaze Herode ngo wazagira utewe. Tugende ngwino tugende, hambuka ujye utambuka. Mbemuye na sheri wawe sha Shakira. Shakira ni sheri wanjye kuva ajya. Ntabwo mugihitinga se. Yewega naribiri ibyo reka tubyihorere. Ngende nawe mure nawe ameze nabi nta rutege ari gushusumira. Shanga ahuye n'umuntu aramukubita mu nzira. Mwaze nimba yamukubisirwa nyine mbikore yaho izo nkuru zawe rero ntaho ziri kuva naho ziri kurya. Shayituri we nuko utabyumva yuza guhura nawe basi. Yuza guhura nawe ngo wumve agahinda bari bateye abo bana. Nizo zitari zawe ndi kumva nta kintu zamariye. Yewe gatata tunabyihorera. Wapi nese ubwo wabyihorera gute kandi naraherutse umbwira ati Shakira ni sheri wawe, kandi aho duherutse guhura numvishe wowe umbwira ngo uzica umuntu. Nose basi yakubwiye ko azi umuntu wamukubise. Mbwira ayo marira yawe asobanuye iki? Urumva njyewe nakundanaga n'umuhungu wawe nakuriya mukozi wawe. N'umushumba wanjye ntabwo ari umuhungu wanjye. Uriya mushumba wawe niwe ndi kukubwira Bingo. Bingo uwo washumbaza. Yego. Nuko turakundana. Ihangane umbwire ihangane mwana wanjye, reka muri iyi si niko tubayeho. Ihangane umbwire amenye intandaro y'ibyo bintu. Ihangane umbwire. Arangije nerinda. Ugize uti Bingo nzi. Yewe data we, yewe rwagihirima rugwe ku musozi we ku gatarumana we. Bingo neza aragutaruze no gufata abakombe ku ntugu nawe gufata niwe guteye inda. Ntuzi ubwo yiguteye gute? Nyine twarahuye yari ku mugoroba. Yego. Nyine birangira nteye inda. Uri kumwe twawe ari ku mugoroba none se nibwo mwari muhuye cyangwa mwari musanze? Mwari dusanzwe dukundana. Yego. Umusaza wanjye akimara kubimenya. Yego. Yankubise inkoni nyinshi. Ihangane gato. Ayiwa data we. Amaso aracyarya. Mu ntugu naho aracyarya. Ndashegeshwa ububi nuko Kayamarundi yamenye kuko Kayamarundi amenya afiriza Imana we. Umukozi wanjye ateye umukobwa wabandi ndakoko. Nuko. Yego. Bingo ubundi bigenze nte kuko. Gusa unabwira wabo iki? Yewe we. Bingo ese buriya ntibuka mu maso. Aratinyuka azanira inka zanjye se, ariko ntabwo cyaba kibizi. Sha hasi hejuru musansobanura ukuntu yaguteye inda, ibyo yaguhaye ntabwo mbe. Musaza wanjye namutegeka kuntunga. Hino nese ndagirana inda yabuze ubu gutera ikigoryi cyanjye kimaze imyaka 40 hano, urangije uterwa na Bingo koko. Ariko mwana we, kubera ko yari yanyirukanye mu rugo, Bingo avuze ngo ubwo Bingo ajyana iyo ashaka. Yego, Bingo arambeshya ujye kuzana imyenda, ubwo niyo ngiyo ufite ngiye kuyizana mpita nsanga yagiye, niko kuza kumushakira hano. None se reka nkubaze ukuntu mwabigenjeje cyankora mukagira mwagira akagucya muragira nibyo mwakoze. Hanyuma data we kiriya kigoryi ngaho imvura ariko uyu mukobwa rwose uri kurira ubibazo njyewe nikoreye ni byinshi cyane. Ubu ngiye kugurisha hafi nka5 hejuru ya kiriya kigoryi. Ubu sese muje kuntura umuruho hano iwanjye. Yewe data we ihangane nyine, ibyabaye nuko byakera, igisigaye ingaruka ninjye zigiye kugeraho. Ariko nari ndi gushakisha Bingo. Yego, mvura nari namusize kubera ko nari nzi ko haba hano, nza kumushakira hano. Ariko barabimbwiye bica amazi, hari agamu kari gafite imisatsi nk'iby'irende ry'abagikuzimu, karabimbwiye mbica amazi, ibyo kambwiye byari ukuri, ndakagarukiye. Sha Bingo we, data we, uzi kuva nabaho buriya. Asa Pimu, ngewe nakubwiye ngo umfashe gukubura, ureba wirukanye inzozi none ni ukwanga no kumfasha gukubura kugira ngo nzabigenzure. Ntushobora ibyo kunca kureba. Basa nimba utamfashije gukubura watetse. Ahubwo gira vuba ukubura uhita ujya no guteka n'inzara nyinshi. Ushobora kubona umurimo wo murangije. Agira vuba ariko kwiguma n'umutwe. Urongera kumbwira mu magambo ahubwo ndakuvuga. Wakoze ibyo ukora ukandika. Uri kumva? Nibyo ibyo nkubwiye nta kimwe ntarenzaho, Ubwo rero sigara wicaye aho ngaho, ariko n'umunota umwe ntabwo uragiramo. Hari utuntu ngiye kureba mu nzu, ariko umenye ko nanzuye ko ngiye kuguherekeza nkagushorera nkagusubiza iwanyu. Musaza wawe ibyo yigeze nimba ari amadayimoni yamuteye yamubazimu niba ndabizi ko ntazi n'ibyanyu ntabwo byo bindeba. Ndagiye ndaje ibyo kurira se ya mwana kubisi baba nta kundi. Musaza wanjye ni Sekonsora amakuru yawe. Amakuru ni meza. Yewe twari dukumburanye hari hashize igihe. Nawe uragenda ukamara igihe nta no kuza kutureba. Erega akazi kabaye kenshi n'ibishyimbo dore byaranaraye. Nta kundi imirimo imeze nabi. Yewe ndabona umeze neza n'abana bawe pe. Sha barimo gukura. Sha ndabona ari ibidumagire kabisa. Ntacyo babaye abana banjye, umva abana banjye baratuje banywa amata nta kibazo, mbese urebye kidasanzwe. Numva Imana yarakoze imirimo. Ndabona nawe ariko umeze neza. Nta kibazo mfite pe. Nase muri kuturusha iki? Urebye se ko imvura yaguye imeze nabi, ariko duteje tugiye kubona. Imvura yo iri hose natwe nuko. Amakuru yahase muri uru rugo rwawe. Sha ntabwo ari meza, nabuze umwana nta nubwo nzi yaba naramubuze. Yagiye hese kandi? Sha ntabwo nzi yaba pe, igihe gishize ari kirekire naramubuze. Ayo makuru uragenda ukicara ukayihererana. Nakora iki se? Yewe ntunatubwire. Ntacyo gukora mfite, naramubuze yaragiye yibera ikirara, ntabwo nzi iyo ari, ntabwo nzi iyo aterereye. Ubu se uzabigenza? Nanjye ntabwo nzi ikizakorwa uko nzabigenza. Abana b'iyi minsi bagira baca bakananirana, ni ibibazo. Sha ni ibibazo narihanganye ariko nyine nta kundi. Komeza wihangane wenda hari igihe azagaruka. Bishoboka ntawamenya. Nawe cyoshi nkwerekeza cyoshi. Yego turana ahangaha. Icyo nakubwira cyo aranyica. We arakwigeza kwicira iki? Umusanusha imbaraga ntakira gutwara wowe ntugira ikibazo. Cyo tambo. Ukuntu baragiye kubita kuko. Oya na umva nta kosa nari nimwe ndakora. Ngo njye kure yawe. Wose humura rwose. Okay ngaho tugende. Tugende rwose. Yewe yako numva ndushye. Yewe mbega hano hamanuka we. Yewe. Mwiriwe. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye. Yewe. Nta iwacu nta muntu wigeze yiyahura. Wa mushatsi we uragarutse akanya uragarutse. Sigaho nyabo.